Evangelizé le monde TV. babivuga mu buryo bwo kugira gute bwo gusenga kubera iki dusenga rero umuntu arabidefisha bivuga ngo ikintu cya mbere niba ubabaye usenga Imana hari umuntu wagiye mu mwuka arifuza ibintu bikomeye aravuga icyama amaso yanjye akaba isoko y'amarira mwari muzi ikintu yari asabye ntabwo yari asabye ikindi yaravuze ngo njyewe ubwanjye nkaribira umurimo w'Imana narangiza nkaririra n'abantu bagize gute barimbuka kandi nta bundi buryo dufite bwo kurira nta bundi buryo dufite bwo kwinginga uretse kubicisha muri uyu mugongo uvuga ngo kugira gute kuba amaso mu gusenga aya ni amagambo birakomeye kandi afatanya umuntu utari maso ntashobora gusenga kuko bano bigishwa uko mubibona gusenga byari byabananiye kubera ko ikintu bari babuze cya mbere uko gusenga burya ni ukuvuga amagambo bimwe twebwe twaranabiretese ugasanga uraba bagomba baratuferetse gahunda na porogaramu byose ni ikintu kimwe urimo urarepetera Imana nk'ibisanzwe urumva ari gahunda na porogaramu si ikintu kimwe ariko kubera ko ari kabisenga ushobora ko umuntu avuze mu Mana gutuferetse gahunda na porogaramu zose ubwo uribaza Imana yo n'umubyeyi yumva n'ibyo tuvuga urimo urarepeta ibyo byose ukavuga icyo ushaka ariko hari umugabo umwe wigeze kujya imbere y'Imana arasenga arimo asengera mugenzi we ngo azakene abo mukene Imana irangije gusenga ni ibintu bikomeye ntimugakinishe gusenga ni intego ikomeye cyane niyo batwihereye ubuhamya Imana irangije aramubwira ati gusenga kwawe nakumvise nibyo ko uriya muntu nzamugira umukene n'uko wabivuze ariko mu bukene bwe ntuzigera umubura nuko Imana yamubwiye iramubwira ati ibintu uvuze nabyumvise ariko yakena yajya ntabwo uzigera umurusha ikintu na kimwe bivuga ngo n'ibintu dusengera ni ukuvuga ngo niba nawe basenga kuzamuka ni nkaho Imana imubwiye ibyo uvuga ntibishoboka niba wowe wiyaturiraho ibyiza ukaba mwaturaho ibibi buri gihe nzajya muha ibyiza bikurushijeho Imana n'umubyeyi yumva ibyo dusenga ariko idusubiza ibitandukanye n'ibyo twagize gute twasabye rimwe na rimwe kandi ikintu kibitera ni ukutaba amaso burya iyo umuntu atabaye maso urabizi ibitotsi biriho muri iki gihe hariho ibitotsi by'amoko hariho ibitotsi byo kudashyira hamwe hariho ibitotsi by'ibitsina byombi hariho ibitotsi byirabura hariho ibitotsi by'ibizungu hano twarabihasanze bavandimwe nigeze kurara izamu Rwanda nkora akazi ku bitaro najyaga afatwa n'ibitotsi kuko nzi ko hari kuri polisi bambanaga nangira guca amaso nibura ariko mwana agasinzira nari nakaba ibitotsi biragufata nakwicara gato nigeze kwandika uzareba iyo ufashwe n'ibitotsi n'umunandika nturangize ushije kuri mu wandika ibintu utazi iyo ufashwe n'ibitotsi n'ibi byafasha bigishwa ibi ngibi nawe byagufata hari abantu byafasha abantu benshi mu madini byafasha abantu benshi mu muryango umugore n'umugabo hari igihe ubasura nigeze kubwira Felix ndabwira kirazira sinshobora kujya mu rugo rw'umuntu ntagize isenga uko urabibwa n'igize ko kibafasha wese abona ko utangira uraba mureke dusenge wahagetse ukareba niba kinafite uburyo bwo gusenga wamenye ko ukurikiza uraza gusengera ikizi ubwo ushobora gusanga urugo rusigaye tujyana rutanasenze ibitotsi byije nawe ugatangira gukubisamo isengesho ubaho umugisha kuko kuma icyayi ubaho umugisha kuko reka kugenda hari abantu ibitotsi byataka n'ukuri umugore n'umugabo bakaryama badasenze umwana bakaryama ubundi nta tegeko rihari kuryama dusenze ariko twarabikora kandi Imana ntimugire ngo hari abantu bavuga icyo tuyimenyereje n'ikifata oya ahubwo kumenya intege nke twagize Imana yacu ntimenyera n'igihe ntimenyera ko wabyutse udasenze ahubwo yita cyane ku kintu gisigaye gituma uryama udasenze Imana ntabwo izakuziza ngo umuntu akaraka ntiyatanze ikindi ahubwo izita cyane ku kintu cyatuma utitanga uyu munsi wari ufite utagira gute utagitanze burya Imana ntabwo ikunda abantu biyizi gusanga iminsi itatu oya ahubwo Imana izita ku mpamvu ituma utakiriza ubusaganyahe gatatu icyo ni kibananira kandi niba ushaka gukora muri ibyo bitotsi izica ibintu byose izabikubita hasi kugira ngo ubundi bushikire igusubize kuri ya gahunda yo gusenga iminsi itatu rero umwanditsi wa Bibiliya nicyo njya gushorizaho ni Petero
ntabwo uretse ko yigeze kubyandika itorero rimaze gutatana ryaratatanye rigira ibibazo arangije araryandikira araribwira ati ibintu byose dufite kode idukura mu bibazo gusenga no kuba maso ni kode ishobora gufunga nazo mbwira Felix nabwira ati senge ko tuje muri duwadi rome aho imigambi yose ya satani habatingani babemereza ko amategeko azajyaho ni hano ni afasi ducunganye nabo ntabwo ati tubaye maso natwe duhagaze mu mutima wawe twakora kugira ngo mbwire ko ahantu muri ntabwo imana igashyize ahantu ku rugamba ubu turi bose hadira Europe yose niho iriya migambi yose icurwa niho bemeje ko bazavana umwanya bitagiye ukabishyiraho gutya bakabiguha n'ibintu bibi byose ubona byakaze isi dore bimwe byemerezwa hano ni umwanya mwiza wari ubonye kuko imana yagukuye hariya irodobari nawe yanguye hano ariko garafu rero arabizi yamubwira ngo byari ikintu cyari kidukwiriye cyari cyoroshye iwacu ni ukwiba nicyo kintu cyari kitworoheye cyonyine tukiba bakadukubita bakadufunga ariko imana kuko iyo kabyara iyo kagira amahoro yakabona abantu bakizwa ntawe iraduhamagara itabitewe n'izindi mpamvu kandi duha n'ubwenge pe mureke duprofite twirukane imyuka mibi mu matorero twirukane imyuka mibi mu banyarwanda baje hano icyo kintu cyambere buryo ujya gutera ukazara ku bana uramenya utamara nk'abantu ngo bambere ko bataje mureke twirukane imyuka mibi duhagarara twebweho duhagaze mu mutima wa robe yaducumbikiye robe wacumbikiye abanyarwanda baranakizwa inzoga zarabishe itabi ryarabishe ubusambanyi bamereye nabi amagana bamereye nabi ibintu byose twarangize ariko reka mbabwire niyo zitacyari ku munsi ubona n'abanyarwanda turaniwe guprofita yuko Yesu adafite nationalite y'u Rwanda nibura tumuhurireho yaza kuvuga ari umuntu twari dufite ibibazo ababaye victime muri jenoside bari kuzana bavuga bati ntabwo twakurikira umuntu yaza kuba umututsi nawe yari kuba afite ibibazo abantu bavuga bati muramunga iki ko mwamwiciye n'ibindi ariko siko yaba umutwe aho umuntu amateka yaragatsinda ariko Yesu ntafite inkomoko iwacu ahubwo yaje dushaka yewe nawe arangije abwira abantu ngo mube maso gusenga abantu bananiwe kuba maso bananirwa no gusenga bananirwa guprofita niba ariko reka mbabwira abantu bagure no kubukiruka ngo duprofita ku kantu abandi mwami twirinde ntapfukirwa nta n'ubwo avuga muri iki gihugu ni umwami wo mu ijuru ni data wa twese ubona haleluya azimenyegeza niko umwanditsi yaravuze aravuga ngo kandi ariko uziko imana ari guhamagara kuza gusenga hari umuntu wawe kavuze biruka arabica igatwirarikira ikavuga ngo bimuze twananiwe guprofita ku kantu konyine niba n'umuntu tutongera tugakora agacaca ntabwo bizi ibyo ngibyo ntabwo mujye mubimenya mumenye ko iyo mujya nta gacaca zihaba iyo ntazo imana nta gacaca nta kintu cyaragiye tuba mu twese ntabwo imana izatanga amagambo yo mu bimwiza ntabwo bishoboka nta bantu bo mu gaturika nta bapantekote nta baki nta bashingiriza caca imana ireba niyo mpamvu uza ngo kuba maso kandi usenge ntundebeho hano naje kwirwanaho nazanye n'umugore wanjye nawe ntaze kundebaho nawe yirwaneho cyakoze duhurize ku kintu kimwe cyo kuba maso nisanga kabaye maso mu kimwe ubundi twebwe nicyo duhurizaho umuntu ashobora kugira tugira ngo mwerezo byavugaho mwebwe abantu buzuye umwuka mu mugaruzi umwuka wo kurwaniriza rero mpamvu yo gusenga kandi tukaba maso iya mbere ni uko tubabara uzi ko Yesu yahuye kubera kubabara arababwira ngo nimurakara kuko ndabizi ko bishobora kubateza mwa bakirisitu mwari babwira abantu na Pawulo babyana nibura mujye mugerageza hari abantu turakaza n'abantu baturemerera ubu hari n'ibituremereye natwe aravuga ngo ariko nibura mujye mugerageza umubabaro mufite n'uburakari izuba ntirikabarenga bose aravuhora kuko azi ko isi tumereye nibyo nababwiye umuntu avuka ababara umuririmbyi arabaririmba uyu mwana w'ubuhinja murari ku isi wahageze reka mbabwire umuntu udasenga w'umukizi umuntu utari maso ntazajya neza ibyo niko umuririmbyi yavuze ngo kandi ko naza azasanga naza azatwara abagize gute iyi ntego rero Pawulo yaranditse avuga ngo ni priye success
ni ugusenga. Umuhanga mu kubisobanura mu cyongereza yashyizemo verb bita ngo ni to push. Yavuze ngo ni pray until something will happen. Aravuga ngo niba ushaka gusenga, senga kugeza igihe ikintu usengera kizaba. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe uzarekera. Niba ugifite ibintu rero ugisengera, umuhanga uhari. Utabifite mu kanya reka mbabwire twageze kuri mo tugakora ibintu. Umuntu udafite ikintu asengera, waraje rwose uri mukuru nawe ugize gute, ajya yigendera atembere Strasbourg uhageze bwa mbere, ariko ufite umuntu ufite ikintu cyo gusengera, mureke twinginga Imana. Kandi niyiduhamagara, niyiturarikira avuga ngo muze mwe itanga karibu. Yesu yabwiye abantu baza ngo barushye n'abaremerewe mwese muze musangira gute n'abarushye. Cyakoze bamwe muri twe bagiriye impuhwe Yesu aravuga ati tubyikorera, twe tuzabyikorera ntabwo tuzaba. Hari abantu bimye imitwaro Yesu baravuga ati nta mwami utari igihe n'abantu bamubirije, twebwe tuzabigumana paka. Baramureka pe, baramubohora. Hari abantu bamubohoye niba bavuga ko umutumaga Eric yandemereye ibintu byakomeye, Eric arakuremerera niba yakuremereye nanjye kubite Yesu reka gatatu. Ariko ugasanga yarandemereye ngo barandemereye, abantu turimo turababura ngo bararemerewe, kandi nta gihe abantu batazaremererwa kubera yuko impamvu baremererwa bagenda babyikoreye nyine. Uramutuka akikorera ibitutsi, umubwira nawe akikorera inabi, kandi hari umuntu wavuze ngo abaduke n'abaremerewe bose nimuzagendagira gute. Ibyo bice abo bantu no gukubitira ingano z'utabo burya muzarebe iyo ziva zikagera. Abo bantu Yesu azarinda agaruka bakiremerewe kuko bahayoboye inzira, ariko ikintu kibateye ni ukutaba kwazo. Reka duhaguruke dusenga Imana. Haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo ubwo Yesu yaje gukoza barambwira ngo mbese n'ubwo uzagaruka nibura uzasanga abantu bari maso kwizera kukiri muri muzi ko twibuza amahoro. Bibiliya ivuga ngo kandi uwo mwami amahoro azatwara isi. Muzi ko bivuga ngo niyo icyuma azarageza niboneye amahoro, ariko abantu babuze amahoro. Mureke dushakire amahoro muri Bibiliya ni ugusenga, nta handi amahoro aba gusenga. Turagushimiye Mana yacu, tugushimiye neza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko dukunda kandi ugatwitaho. Uri Imana y'amahoro kandi uri Imana ikiranuka. Turi hano kugira ngo dusenge. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo tube maso kandi dusenge, tugendane nawe, tugukorere dufite ibiti bitunganye, dufite ibiti biciye bugufi, kuko uri umwami wacu kandi ukaba Imana yacu. Ni ukuri mwami tuvuge ngo abantu bazahabwa ubwiza bwawe mwami ushobora gutwarira muri twese. Gira neza abantu bari aho, ugire neza iterambere umubare w'abantu, iterambere nawe, iterambere mwami buri muntu wese bitewe n'inama mwami abe maso kandi asenge agendane nawe. Ni ukuri mwami umuntu ushobora gusenga, ariko turakwinjiza twebwe abandi reka uhindure imitima yawe, reka ibyacu bibe bizima, reka ibyacu biteze neza, reka ibyacu nawe tubibemo. Turagushimiye Yesu, komeza kubana natwe kandi ukomeza kutugirira neza. Ufashe iri teraniro icyubahiro kiri cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Évangéliser les mondes TV.